hanyuma ntabwo ikiganiro uyu munsi twakere twenyine twabwiye ngo ushobora kohereza ubutumwa bugufi cyangwa se ukaduhamagara byose biremewe nta kibazo umaze kumva ubuhamya bw'umwana w'umukobwa ngira ngo abenshi mwabibye kandi ngira ngo mwamaze kubona yuko hari byinshi cyangwa se hari isomo rinini yagumye kudusigiye hanyuma turi kumwe n'umutumirwa muri studio ariko afite agatabo nabanze wenda mukanya mukakarisa yaramaze kubivugaho ku mutwe w'amagambo wenda ariko kugira basubiriremo hanyuma noneho ahita tugarukira ku mpamvu kubera iki yahisemo kwandika ibi ngibi kubera cyane ibi yahisemo dufite ibintu byo kwandikaho ariko se kubera iki ibi ngibi yahisemo kwandika ndabona konsole aka gatabo twongeye tubibutse ko avuga ngo kirazira gusambanya abangavu dukumire kandi turwanye gutera inda abangavu konsole nkuko Oreste abivuze ni iki cyaguteye kwandika kuri iyi ngingo yo gusambanya abangavu ko hari ingingo nyinshi zo kwandika urakoze cyane Francine yenda nabanza nkabwira ko atari yo ngingo yonyine nanditse kuko mfite ibitabo byinshi nandika ariko noneho ikintu gikomeye cyane imbaraga cyo kwandika kuri iyi ngingo ni uko abangavu n'urubyiruko icyo nicyo cya mbere nibo bazaba abamama b'ejo nta mumama rero watangiye kwangirika akiri mutoya kuko nk'uko umwana yabivuze turabigarukaho byimbitse iyo umwana atwaye inda aba yangiritse noneho rero nagiye ubundi mu kiganiro abantu bantumiye gutanga ikiganiro ahantu umu executive umwe aravuga ati mu midugudu mfite 29 igize umurenge wanjye ati umwana wese ugejeje igihe cyo kubyara yabyariye iwabo gira ubwoba ndika bituma ikiganiro nari mfite ntangire gikoramo igitabo kuko numvaga u Rwanda umugore mujye mumenya ni mutima w'urugo umutima w'urugo rero watangiye gupfa akiri umwana agatangira kubyara mu myaka 10 agatangira kubyara mu myaka 11 n'ibiri n'itatu murumva ko ejo bundi yagize imyaka 21 nta mugore uzaburi ntabwo azaba ari mutima w'urugo mu by'ukuri numvaga rero ari ngombwa gutanga umuganda kugira ngo n'iki kiri kibazo murabizi gisigaye ari icyorezo kugira ngo nanjye ntanga umuganda wo kugira ngo abana batangire barerwe harimo ibintu byinshi muzagenda mubibona cyangwa tuzagenda tubiganira no mu kindi gihe ari mutima w'urugo nyine azaba umubyeyi nyamubyeyi abo umukobwa nyamukobwa ufite indangagaciro ziranga umwana w'umukobwa w'umunyarwanda yego nicyo kintu cyabineye numva ni umuganda ngomba guha sosiyete yacu kandi nanjye nk'umubyeyi numva ni ikintu kigomba guhagurukirwa kugira ngo umwana w'umukobwa atagomba kwangirika akiri mutoya umwana w'umukobwa arindwa akakaga gutwara inda mu gitakaga yego mwakoze hanyuma mukanya twati mu kiganiro n'umuntu witwa Rwamureki n'ubundi tugitangiye ikiganiro kandi tutangiye ikiganiro twamajije ngo ubona impamvu nyamukuru itera bino binariye ntabwo ari impamvu nyamukuru ni nyinshi ariko hari iz'ingenzi iya mbere ababyeyi hari uruhare bari kugenda bagira kugira ngo abo bana bacu akakaga kabagwiriye ni ukuvuga ngo ababyeyi b'iki gihe ntabwo bagishyiramo imbaraga mu kwegera abana batezutse ku nshingano tubyita mu kinyarwanda cyiza ngo bararegeje akamusiga mu rugo amusigiye umukozi akumva birahagije akamwohereza ku ishuri akumva birahagije ariko se ku ishuri wa mwana abana nande ariko se mu rugo abana nande rega abantu baturerera abana tujye twumvikana hari igihe nabo baba barananiranye iwabo abakozi mu rugo abakozi bamwumva mu tutananiranye ntibajya gukora akazi ko mu rugo wamutereye wagiye ariko we ntugire uwo mwana hari ibindi bintu umwana ubwe nawe ashobora kuba uruhare rukomeye mu kugira ngo atware iriya umwana w'umukobwa w'iki gihe uzamubona mu myitwarire imigirire imigendere imyumvire isigaye nayo hari ibyo umuco nyarwanda ntabwo indangagaciro ziranga umukobwa w'umunyarwanda zarateshwa arashaka ibya mirenge ku ntenyo mumva bari kubivuga gutyo ibyo yabonanye jyewe cyangwa umwana wanjye nibyo ashaka kandi ubaho nta bushobozi kutanyurwa ubukene bw'iwabo ugasanga niwe buramugarutse ugasanga kuba ashaka ibigezweho yego icyo ni ikibazo tekinoloji irakoreshwa nabi ikoranabuhanga rirakoreshwa nabi ku buryo ibyo nabyo birimo gutera ingaruka
yabona uko umwana w'umunyamerika yambaye akumva nawe niko agomba kwambara, yabona uko agenda akumva nawe niko agenda, niko agomba kugenda. Icyo ni ikibazo gikomeye. Hari rero n'abandi bana ntabwo bifata ku ngufu cyangwa ntabwo bisambanya, hari sosiyete iri kubigiramo uruhare. Ni ukuvuga cyane cyane ni n'abafite agafaranga, reka tubyemere. Ubwo ngo nibyo wa mukobwa yaguse ajya gushakira ahandi, arashakira ahandi ku bifite, biranoroshye ko bamushuka, noneho naryarara bafite umwana. Ni ukuvuga ngo muri iriya myaka umwana asigaye afite ubushyuhe aba afite, ntabwo azi baramwigisha bati imibonano mpuzabitsina bigenda gutya bigenda gutya, ariko kugira ngo azabone umubwira ati ariko kirazira, iyo ubikoze hari ingaruka runaka, ntabwo ari abantu benshi babimubwira. Ubwo rero hari muri make ababyeyi babigiramo uruhare, umwana ugashobora kubigiramo uruhare, sosiyete ishobora kubigiramo uruhare, noneho n'iryo terambere ryakoreshejwe nabi ni intandaro ikomeye. Vena Rwamureke yatubwiraga ati abagabo bose bageze ku myaka yo gutera inda ni ikibazo, ati umuti buriya waboneka bariya abagabo baretse gutera inda bariya abana ntabwo bishoboka. Ntabwo wavuga ngo baretse gutera inda, ahubwo bagatera abagejeje igihe, ahubwo no kubanza gutekereza umwana agiye gutera inda nishe ubuzima bwe bwose, ni no kutamenya ko umwiciye ubuzima mu by'ukuri. Kandi abo bagabo nabo bafite abana, bagombye kwibuka yuko abana barimo kwangiza nabo bafite abana, kuko rega burya ariko se niba ari abagabo uki umwana w'umukobwa umubaza uti ende umuntu agutera inda akubwira ati ukumashaka kugira ngo amuvuge, impamvu n'iryapfuma badashaka ko ntashaka kubigaragaza. Akenshi ngira ngo mwabyirushe umwana w'umukobwa ubuhamya yavuze ati ubundi iyo umenye ko utwite ikintu cya mbere isi uba wumva ikugwiriye. Ni ukuvuga no kwisobanura no kubona nuko yakirwa muri sosiyete, ibyo byose bishobora gutuma atabivuga. Noneho kuko ari babandi bakuru, hari igihe ashobora no kuba yamushyizeho igitutu akavuga ati nubivuga nzakwica, nubivuga. Akenshi aba bana babeshye yenda ko bazabafasha umwana w'umukobwa, reka baba batarageza n'igihe bari bagira imitekerereze ihamye ku buryo umuntu ashaka kugutera ubwoba ukamenya ko agutera ubwoba, cyangwa se ashaka kukubeshya ukamenya ko akubeshya, ariko ahora avuga ati wenda hari azamfashiriza umwana, wenda hari birashoboka, agahera muri wenda hari, bigatuma avuga ati none nabivuga byagenda gute. Consolée, ko twumvise n'uriya mwana uko yavuze tukumva ingaruka zikomeye cyane, ni izihe ngamba twafata kugira ngo iki kibazo kiranduke burundu? Kugira ngo iki kibazo kiranduke burundu turagaruka kuri za ngaruka abantu zigeraho. Ingaruka ya mbere igera ku babyeyi umwana yatwaye inda cyangwa uwabyara, kuko nk'uko umwana yabivugaga amakimbirane aravuka, bakitana ba mwana, umugabo akabwira umugore ati ikigoryi cyawe, umugore akabwira umugabo ati reka reka ahubwo niwe umugize icyomanzi. Urumva icyo gihe bagatangira kuryana. Iyo ni ingaruka ku muryango. None hari abantu bakamugira iciro ry'imigani, umuryango iciro ry'imigani, bakajya babaryanira n'inzara bakavuga bati dore cya gikorwa cyo kwa Kana. Ndetse n'iyo umugabo yajyaga mu kabari uzamubona nk'amezi nkangahe atakijyaho abandi ipfunwe, umuryango ufite ipfunwe. Ndetse mujya mwumva ngo aba bana bahabwa akato, burya akato kaba katangiye kare, aho umuryango watangiye guhabwa akato ari noneho bakaza bagatura umujinya kuri wa mwana. Ni ikibazo gikomeye. Icya kabiri rero, ingaruka zigera ku mwana ubwe. Umwana ubwe ariheba, umwana ubwe ntabwo murumva abagerageza kwiyahura se, icyo ni ikintu kiba kigaragarira, ni ikintu kiba kigaragarira ikintu gikomeye. N'aya mashuri yataye ishuri ugomba ntakize, ntabwo akize, ubwe kwiheba, agahinda gahoraho, nyine isi kamuzengurukiraho, noneho nawe abitura wa mwana. Mwumva ikibazo, ingaruka zigeze ku mwana byaje, ariho uzamusanga mu muhanda kuko yabuze icyakira, nyina yenda yanamutaye yamutereye iwabo kandi babona bo ntibamushaka, umwana akaba igihazi, agatangira akaba wa mwana wo mu muhanda, ikihebe. Noneho kandi hari ingaruka zigera no kuri sosiyete. Ingaruka zigera kuri sosiyete muzarebe
kwa kumuryanira n'inzara batehe aragutwarira umugabo nawe urumva yatangiye kuba abantu bose baramuryanira n'inzara barabona ko ari ikibazo muri sosiyete bamwita indaya kandi koko kwa kumugira kwa kumujugunya arashaka uburyo abaho namara gushaka uburyo abaho ashobora no gushaka uburyo ashaka abagabo bamufasha kuko iwabo bamutereranye sosiyete yamutereranye ikindi rero ku muryango nyarwanda abo bana baba umuzigo w'igihugu abana baba umuzigo w'igihugu ugasanga igihugu nyine gitangiye gufata nshaje kuko iwabo batabishoboye akenshi uzanasanga abatakirwa nyine n'abo abana bafite n'ibibazo mu muryango ingamba rero nizi ni ukugaruka gusananirana gufatanya guhuza urunana guhuza imbaraga buri muntu wese yumve ko umwana wese ari nk'uwe nk'uko First Lady ahora bivuga kuko umuntu wese niyumva ko umwana wese ari uwe ntabwo na wa mugabo utera umwana ntabwo yakabaye yimutera ugashoboye kwitera umwana yagombye gutekereza atari ko ubu ngubu nanjye uwayitera wanjye nakumva nishimye niba atarwa n'umuvandimwe n'uw'inshuti ariko umwana n'uw'igihugu rero abantu bagomba gusana noneho n'ababana nabo turi bubagereho tubabwire tuti icyo udashoboye kubona utabonewe n'iwanyu ntabwo ugomba kugishakira mu bagabo cyangwa mu basore bakubeshya yuko bagiye kugukorera ibitangaza kuko ugomba guhora utekereza yuko bagiye kukwica ubuzima iminsi yose ubuzima bwawe buraba bupfuye kandi koko murabibona umuntu ata umwanya n'ibyo twahoze tuvuga yenda ntabwo sinzi niba mwasubiye mu mibare ngo murebe ukuntu byagiye bizamuka imibare hejuru cyane iri hejuru bikabije igenda inahinduka reka kandi igenda inahinduka hari uri kubyara none aha hari n'uwo barajya ejo hari sevarante ubu barayibazetewe n'imibare tubona n'imibare tubona twibuke yuko ntabwo bamenyekanye abasambanye ntabwo tuba twabamenye abakuyemo inda rwihishwa ntabwo nabo tuba twabamenye niyo mpamvu rero ababyeyi bagomba gufatanya niba jyewe nahari Francine ugahura n'umwana wanjye ukabona ari mu nguni ahantu n'umuhungu mubaze ibyarimo ukangara abarimu bafatikanye ku bigo abo bana bo bakwamira mu nzira muzi ko ni ubuhenda abana niko njya mu gitabo birimo usanga abo bana batwara inda kubera ubuhenda abana n'irindazi ya mugubiri hari abana twaganira ibigo by'amashuri baratubwira ngo irindazi rya senkani bombo yo ku gati irindazi rya senkani rituma batera umwana oya ari kwicira ubuzima bwose bigereka ko ari ukwicira ubuzima ibyo rero tutanibagiwe yuko ababyeyi bagomba kwakira abana babo ntabwo kubaha akato ariyo solution kuko numuha akato nyine arashakira ibibazo aho bitari ariko iyo ababyeyi bafashije abana babo bakabakira mu muryango bakabagira inama umwana ntiyongere gutwara inda aba nk'umuntu ukomeye asubira ku ishuri akiga hari ingero zifatika zigaragara abana ugasanga umwana yarongeye arisubira ajya kwiga ararangiza aba umudogiteri nk'abandi abona umugabo arashyingirwa ubukwe buraba ibyishimo ababyeyi birabasaga tuzashaka abatuye n'ubuhamya ni ukuri ibyo rero usanga abantu ni ugufatanya ababyeyi bagira inshuti abana babaganiriza bamenye ikigare bagendamo umenye ni bande baba bari kumwe n'umwana wawe ntiwumve yuko umwana niba wamwohereje ku ishuri bihagije ntiwumve yuko niba wagaruriye umwana bihagije usanga hari ababyeyi benshi batazi kurera umwana icyo bivuze ntabwo ari ukugabura si ukurihira amashuri ngo bige ni no kumenya umwana wanjye bimeze bite iyo wamugize inshuti ntacyo atakubwira ariko banagaruka kuri kirazira kuko ku ishuri bari bubabwire bati umubiri ukora gutya ariko yenda ntabwo bari bwibuke bati ariko iyo ukoze ingaruka zikugeraho ni izi ngizi kandi ngatekereza yuko niyo mpamvu tuba twarahagurutse niyo mpamvu twandika ibi bitabo tuzabibashyikiriza ku mashuri niyo mpamvu umukoro w'ubukangurambaga bwimbitse hirya no hino ntekereza uko abantu bazagenda babivuga iki kibazo kizacika mukakari ari umuco ku gikari aranyandikira abonye mugani bamwenyura ndi bunasetse yavuze ngo yanditse aravuga ngo niko Oreste ngo ubundi ngo ko
amazi yamaze kubira nta mwana urayimenaho atari ko umuntu akajya kunukanariza amashyushyu yo kujya gusambana usanga ahanini ari ukutiyubaha no kubahisha umuryango ukomokamo ahubwo Oreste uri umwe mu bantu bakora ikiganiro kijyanye n'umuco twagusabaga yuko wadusabira Minisiteri y'Umuco na Siporo ikongera ikagarura urubohero byaba ngombwa imiryango ikabigiramo uruhare ati kubera yuko usanga ahanini abana b'abakobwa bashaka kwigenga mbere y'igihe. Oreste turagira ngo tumubwire uwo muntu arakoze cyane kunyunganiza duhaye ariko nubwo hatabaho urubohero leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yashyizeho ingamba nyinshi harimo n'umugoroba w'ababyeyi. Mu mugoroba w'ababyeyi rero baganira ibibazo by'umuryango ntabwo ari urubyiruko baganira ku ngingo zinyuranye n'urubyiruko iyo rugezweho nicyo kibazo bararutumiza kuko n'iki kibazo cy'inda z'imburagihe ziganirwaho ahubwo twamubwira ngo umuvandimwe ukangurire n'abandi kujya mu mugoroba w'ababyeyi kandi ni karibu rwose utanga ibitekerezo. undi yanditse aravuga ngo Oreste ngo icyo kiganiro ngo ni ikiganiro cyiza ngo ariko ngo nanone ngo ababyeyi ngo murirengagiza yuko nta mubyeyi ugishaka kugira ngo yereke umwana we ibyo yaciyemo cyane cyane yuko kugira ngo umuntu yubake urugo byasabaga inzira nyinshi ati ko mutavuze ko n'ingaruka iyo umukobwa wabyariye mu rugo ageze mu rugo iwe rimwe na rimwe atajya gutwara n'umugabo yamana n'undi muntu agahita avuga yuko byanze bikunze ari umwe babyaranye. Birashoboka rwose niyo mpamvu twashyizemo imbaraga mwese muri kuduha ibitekerezo kugira ngo twese twunge urunana duhuze imbaraga iki kibazo kizarangire ariko noneho twanababwira ngo tugaruke ku ndangagaciro z'umuco wacu tugaruke kuri za kirazira abana twubahe twe kwigira ibyigenge twe kutanyurwa ariko noneho n'ababyeyi natwe tugaruke ku nshingano tuganiriza abana hakiri kare kuko abana baragira bati uko muturera niko tuzakura uhetse uwiba ahetse abayereka ngo bababwirize uwo umugongo. Hanyuma reka tugarukire mu bitabo noneho kugira ngo tutunagana no ku musozo hanyuma ugize gutyo watekereza avuga uti nyamara kwandika igitabo hari ikintu byafasha ibintu wabitangiye gute umushinga waje ute mu by'ukuri ubikora wenyine ubikora nande ese ubundi iyo ubikoze byibuze hari izindi mbaraga runaka byibuze ubona kuko cyane cyane ko uvuga yuko ari ibintu ushaka kugira ngo ugeze mu banyarwanda bizafasha umwana w'umunyarwanda. Yego murakoze cyane Oreste ahari byarayanyoroheye impamvu byanyoroheye n'imwe nuko mbikunda nababwiye ko nanahugura abantu nkahugura n'abantu bahugura abandi ubwo rero kubona yuko abanyarwanda bakunze kuvuga ngo ntabwo bakunda umuco wo gusoma ni nayo mpamvu aka gatabo mubona ntabwo ari igitabo kinini cyane gifite paje gusa 48 bwari uburyo bwo kubashishikariza kutabatera ubute kugira ngo batangire bige no gusoma. Urabona umwana wiga muri primaire buriya target ntekereza yuko guhera mu wa 4 primaire bagombye kuba bafite akagato umwana w'umukobwa akaba afite akagatabo harimo ingingo nyinshi cyane umwana w'umukobwa burya amenye ngo ese burya kunshuka bitangira gutya nahura n'umuntu umushuka azavuga ibi narabibonye urumva ko kumushuka ntabwo biba byoroshye rero nabonye yuko kandi ngo guhisha umwirabura cyangwa umunyafurika amuhisha mu nyandiko rero ndashaka ko uwo muco ucika kubivuga urabivuga ariko n'abahanga barabivuga uravuga amagambo agasiga akagenda ariko inyandiko yirasigara ntabwo inyandiko isaza numva rero ari umuganda mwiza wo kugira ngo n'umubyeyi hari ibintu ababyeyi bagira tabu sinzi kirazira cyangwa se bakabigira ibintu bitavugwa byo kwiherero kuvuga bigoranye ariko afashe igitabo akaba yagisomera umwana cyangwa se akakigurira umwana atisoma ni ikintu umwana cyamufasha ibyangombwa nk'uko rero babivuze ntabwo ari jye jyenyine ubikora ngira amahirwe tubikorana n'umugabo wanjye turafatanya nta nubwo nk'uko nabibabwiraga ari byo byonyine
turicara tukareba ngo ese sosiyete yugarijwe n'ikintu kimeze n'ibintu biteye bite ngenda mbikora nk'umusosiyologe we akabikora nk'umuspirituel ni amahirwe dufite ubundi umusosiyologe nyawe yagombye kureba ibintu bigiye kwangiza sosiyete akareba icyo gukora ubwo rero iyo turebye ntabwo ari cyo cyonyine nk'uko nahoze mbabwira twandika n'ibigenewe nk'umugabo n'umugore noneho twararebye dusanga n'abana nyine bacu bafite ikibazo gikomeye kandi nibo bazavamo ababyeyi b'ejo turavuga ngo reka dushake icyo twafasha n'abana bacu ntabwo ari n'ibyo gusa n'abahungu dufite n'ibyabo hari ibitarasohoka dufite seri y'ibitabo byinshi cyane dufite ibyigisha kurera abana batoya tuzagenda byose tubisangira ariko bikurikiza ikibazo tubona gihari gihangayikishije sosiyete nicyo twandikaho ni ukuvuga ngo iyo tugenda iyo tuganira n'umuntu tubona topic iyo uciye ahantu abantu bari kuganira cyangwa se hari ikibazo runaka ubona topic ubu naho bamaze kubibona cyane ubu dukurikije dukurikije urugero nk'uriya mwana twabonye ubuhamya bw'umwana nta gipfa ubusa ku mwanditsi nyine icyo abonye cyose agenda abona ko yakibyaza umusaruro nta gishya rero gihambaye ni ukubona ibyo dukeneye ni ukubona ko iyo wigishije umugore se n'uwo wigishije sosiyete igihugu mu by'ukuri tudahagurukiye kwigisha neza cyangwa se kurera neza abana b'abakobwa aribo nabo bazarera abazabakomokaho twaba turimo gutsinda twaba turimo guhomba twaba turimo kwishyura hari amahugurwa mukoresha amahugurwa nayo turayakoresha hari abantu benshi b'imiryango itegamiye kuri leta duhugura ndetse bafite n'imfashanyigisho zacu na Rwamureke rimwe na Profami nayo twahuguye abakangurambaga bacu ariko bo twabahuguye ku bigendanye no kubaka umuryango no kuvuga abashakanye nk'umugabo n'umugore cyane ko akenshi niho usanga bipfira kuko amakimbirane yo mu muryango niyo agaruka agatera iki kibazo niba mu muryango harimo amakimbirane abana bazahunga umuryango bajye gushakisha aho bashaka amahoro hanze bajye gushakisha abandi babumva bajye gushakisha aho bashaka ibisubizo kandi atari ibisubizo birambye niyo mpamvu rero uko mu busite kuma n'ingasire ni byiza ko twubaka umuryango mwiza twubatse umuryango mwiza izida z'abangavu kirazira kabone niyo twagira inshingano zingana gute nk'ababyeyi tuzashaka n'umwanya wo kugana n'abana bacu kugira ngo nabo niba turi umuryango mwiza turifuza ko n'umwana wacu azagira umuryango ni ngombwa rero nashishikariza ababyeyi ko kabone niyo waba ushaka imitungo niyo waba ushaka ibizamutunga ariko murebere n'ejo hazaza niyo yaba afite ibya mirenge ku nenge ariko nta mahoro ntacyo byatanga ni ukuvuga ngo twese dukomoka mu muryango dufatanye twubake umuryango utekanye hanyuma tumenye kandi ko umuryango ari pepiniyeri abana ibyo tubatoza nibyo bazakomeza ndetse ikivi dutangira niba tugitangiye nabi abana bacu bazacyusa nabi twafatanye twese rero kugira ngo dukumire kimwe muri izi nda ziterwa abana b'abangavu kugira ngo dutegure ababyeyi b'ejo hazaza dufite ibyiringiro y'uko bizakemuka ndumva twagera ikiganiro ku musozo wenda yari kuduha wenda burya hari igihe umuntu agenda agira gusa nk'ijambo akavuga atari nk'ijambo ryanyu mfite wenda nk'impanuro hari ushobora ufite nk'impanuro cyangwa se nk'ijambo wumva wabwira nk'abanyarwanda muri no ushobora kubabwira ngo ndabakunda byonyine nta kibazo ariko hari nk'ijambo wumva nyine wababwira wumva ubutumwa niko wumva utataha ni muhanga konsorero yaturuka muhanga ushaka kubwira umugabo nta kibazo cyane umwana abanyarwanda ndabakunda cyane birumvikana kuko kwicara gutya yenda ntabwo twabonye akanya ko kugana birambuye niyo mpamvu twatanga umuganda uwo ari wo wose ushoboka noneho birumvikana kandi nk'uko mubimbwiye umugabo ndamukunda birumvikana cyane ndetse kuko ibi turabifatanya dukunda igihugu ku buryo tuba twumva ntacyo tutagikorera
kuba ubwabyo aba yanyohereje nk'uko biba byarindutse i Muhanga akavuga ati genda utange umusada, mba numva ari ikintu gikomeye. Noneho ikigeretseho nkunda urubyiruko, mbakundira ko ari u Rwanda rw'ejo, mbakundira ko bazaba ababyeyi b'ejo, mbakundira yuko nibigenda neza tuzatekana. Kandi ngira abahungu mba numva nifuza ko abakobwa baba ari beza, baba batunganye, baba batakishora mu busambanyi bakiri batoya. Mfite n'umukobwa umwe mutoya cyane, umusore twari tubona mwiza nawe yego niwe mukuru. Ubwo rero bivuze ko ubu nanjye mba nigirira kuko burya ntibazababeshya ko wakikunda wanze uwo muturage, ntabwo bibaho. Ubwo rero nkunda abanyarwandakazi, niyo mpamvu ngomba gukora igishoboka icyo ari cyo cyose. Nkunda abanyarwandakazi, niyo mpamvu nakora igishoboka cyose. Mwumvishe yuko nuzamushaka wese biremewe cyane. Hano rero telefoni ze ubwo ariko wazitanze ubundi zitangira. Yego murakoze. Telefone zanjye ni 078 8 karindwi 6 1 Izo ni telefoni z'umwanditsi. Nyamuneka mwifuza agatabo cyangwa se mbawe hari n'izindi nama mugisha, cyane cyane yuko abantu benshi bipfa kubera ko tutagishira inama ngo tugere abantu twegera batugira inama. Ubwo n'ubango masenge n'ibiki byose mwabyumvishije yuko shangazi mwambonye. Ngewe reka bashimire by'umwihariko, ariko babwire ngo nyamuneka wowe utarabikora gira gutya wifate, kubera yuko ubuzima bwawe bw'ejo utazabwangiza. Kuko iyo ukoze bino bintu byukora rimwe, ariko imyaka yawe yose ukaba yarangije. Ari ikintu ukora kimwe mu masegonda 5, ubuzima bwawe bukabarangiye bwose. Hanyuma mukakarege ndi muri Saureste reka nshimire ngo naho utaha. Yego nakoze cyane. Nawe utaha konsole nakoze cyane. Nakoze cyane.